Urban Boys, ukimara kumva iri zina uhise ukumbura abasore batatu bari bahurije hamwe, ndetse kandi baririmbaga neza, ndetse kandi kugeza ubu ngubu bakaba bakumbuye ku rwego rukomeye cyane. Ubwo ndavuga Safi Madiba, Humble Jizzo ndetse na Nizo Kaboss. Kugeza ubu ngubu abasore batatu bakaba bari baragize iri tsinda rya Urban Boys. Iri zina rikaba ryari rikomeye cyane hambere mu Rwanda ndetse no hanze, aho rero wumvaga iri tsinda rya Urban Boys ukumva ari itsinda nyine rikomeye cyane, aho rero ibyamamare byavaga hanze bije hano mu Rwanda nta kabuza bahuraga n'ibi byamamare byo mu Rwanda, aribo Safi Madiba, Humble Jizzo ndetse na Nizo Kaboss. Ibyo byose rero byaje gusenyuka mu kanya gato nk'ako guhumbya. Kugeza ubu ngubu byaje gutera amarira ndetse n'agahinda abafana b'aba basore bombi uko ari batatu, Safi Madiba, Humble Jizzo ndetse na Nizo Kaboss. Kugeza ubu ngubu itsinda rya Urban Boys ryaje gutandukana, ndetse kandi buri wese akatukwe, ariko kandi Urban Boys ntabwo yigeze isenyuka burundu, aho rero Humble Jizzo ndetse na Nizo Kaboss baje gusigarana iri zina rya Urban Boys, baza gukora indirimbo zitandukanye zirimo Kigali Love ndetse n'izindi zitandukanye. Abasore bahise bahuriza hamwe bakomeza umuziki, baravuga bati ntabwo twahita ducika intege. Safi Madiba we ku giti cye nawe hari izindi ndirimbo yahise atangira gukora, ndetse kandi biza kumuhira, indirimbo ze ziza gukundwa. Ariko kandi urebye magingo aya ngaya, indirimbo za Safi Madiba zimajije kugenda zikendera, cyangwa se amaze kugenda acika intege mu byerekeranye no kuba akomeje kugenda akora indirimbo zigiye zitandukanye. Indirimbo rero agenda asohora, agenda azisohora, hashira amezi 3, 8 asohora indi, ariko kandi umuziki ubona ko bacitse intege muri rusange. Aho rero ugereranyije kera mu myaka ya hambere bari kumwe nk'itsinda, ukwezi kwashiraga bagahita bashyira hanze indirimbo. Indirimbo kandi basohoraga abo basore bombi yahitaga ikundwa ku rwego rwo hejuru, ndetse kandi yahitaga isamirwa mu kirere. Ni indirimbo rero zagiye zikorwa, abo basore batatu bagiye bakora indirimbo zigiye zitandukanye, ndetse kandi Abanyarwanda bagiye bakunda Ishyamba ndetse n'izindi zigiye zitandukanye, Tayari. Abasore rero bombi bakaba barakoranye n'ibyamamare bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda, haba harimo Riderman wagiye ukorana nabo kenshi mu ndirimbo zigiye zitandukanye aba basore bombi bagiye bahuriramo, ndetse kandi zagiye zubaka izina ryabo muri rusange mu muziki nyarwanda. Urban Boys ni itsinda rifatwa nk'itsinda ryakoze ibikomeye cyane, ndetse kandi ryari rifatiye runini benshi bitewe n'ibyishimo batangaga ku bafana babo. Kugeza ubu ngubu abafana babo bakomeje kugenda bavuga bati turakumbuye, urukumbuzi ni rwinshi, ni intashyo kabisa. Urban Boys ibikorwa byose yagiye ikora bigiye bitandukanye byakomeje kugenda bituma abafana babo bakomeza kugenda bayikumbura. Hari byinshi rero bagiye batangaza, ndetse kandi benshi bagiye basoma mu itangazamakuru bati Urban Boys yaba igiye kongera gusubirana. Safi Madiba yaje kubazwa iki kibazo, asubiza agira ati Urban Boys ntabwo yahita isubirana aka kanya, kuko ni urugendo rutoroshye cyane twanyuzemo, ni imyaka myinshi twakoranye, haba Humble Jizzo ndetse na Nizo, gusa hari byinshi twapfuye kugeza amagingo angaya, ari nabyo kandi byatuma tutongera gusubirana, kuko kenshi twabaga turi kumwe mu bitaramo bigiye bitandukanye. Ngira ngo murabizi imirwano ndetse n'ibyinshi bigiye bitandukanye byakomeje kugenda biba hagati yacu. Kugeza ubu ngubu rero kuba Urban Boys yakongera kwihuza tugakora nk'itsinda nk'uko twahoze tumeze, ntekereza ko ari ikintu cyaba kigoranye. Safi Madiba ni uko yakomeje kugenda atangaza avuga ko iri tsinda mu by'ukuri gusubirana bitabakunda, nk'uko rero abafana babo bakomezaga kugenda bari mu buyobe cyangwa se babeshywa bavuga bati Urban Boys yasubirana. Safi Madiba yaje gutangira umuziki ku giti cye. Kugeza ubu ngubu Safi Madiba akaba yarakomeje kugenda akora urugendo rw'umuziki ku giti cye, kandi ubona ko byamuriye, nubwo rero adakunze gusohora indirimbo zigiye zitandukanye cyangwa se ngo asohore buri kanya indirimbo. Kugeza ubu ngubu Safi Madiba akomeje kugenda atangaza ko mu by'ukuri yamaze kwakira kuba yakomeza kugenda aririmba, ndetse kandi agahindura uburyo asanzwe aririmbamo, dore ko kandi amakuru dukesha igihe.com yakomeje kugenda aritangariza avuga ko mu by'ukuri agiye guhindura uburyo yaririmbagamo, ariko kandi yatangaje ko atagiye kuba aririmba indirimbo za gospel nk'uko benshi bakomeje kugenda babivuga. Uyu nguyu Safi Madiba rero yakomeje kugenda atangaza byinshi avuga ko mu by'ukuri Ibyerekeranye no kuba yajya aririmba indirimbo z'ibishegu ndetse n'izindi zerekeranye wenda n'inzoga, byose agiye kuba yabireka, akajya aririmba indirimbo zifite umujyo ndetse kandi zimeze neza. Safi Madiba kandi yakomeje kugenda atangaza ko abakumbuje indirimbo igiye gusohoka kandi vuba cyane. Nubwo rero urukumbuzi ari rwose, Abanyarwanda bose bifuza kuba iri tsinda ryakongera gusubirana ndetse n'abafana babo muri rusange, ariko kandi amerwe muyasubize mu isahu, ntabwo byahita bikunda bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye bamwe mu bagize iri tsinda bagiye batangaza. Urban Boys, uwitwa Humble ndetse na Nizo Kabusi nabo baje gukomezanya iri tsinda, ariko kandi baza gusohora indirimbo zigiye zitandukanye harimo Kigali Love ndetse n'izindi. Kugeza ubu ngubu Urban Boys, nubwo izo ndirimbo bazisohoye, kugeza amagingo aya hashize amezi menshi cyane ndetse hafi umwaka nta ndirimbo yabo twari twabona muri rusange. Mu by'ukuri Urban Boys nubwo yatandukanye, urukumbuzi ni rwose, ni intashyo. Iyi ni The Hot Life, tugushimira cyane we tugenda tubana kandi subscribe tujye tubasha kubona amakuru n'ibiganiro tuba tugenda tugutegurira. Mukomeze mugire ibihe byiza, mwari muri kumwe nanjye Uwizi Pazo.